Red Blue JD. Nkuko mumaze kubimenyera rero muri kino kiganiro turi kumwe na Bwana Muvuna Nyambo Apollinaire Vice President w'Ishyirahamwe Inteko Izirikana akanaba n'umuhanga mu mateka y'u Rwanda urimo kudufasha gusobanukirwa n'amateka y'abami bayoboye u Rwanda. Mu kiganiro giheruka rero twe twamaze kureba amateka y'umwami ni Kigeli wa kabiri Nyamweshera wayoboye hagati y'umwaka w'1576 n'1609. Muze Apollinaire rero mwatangira wenda mutubwira mudusubiramo muri makeya bimwe mu bikorwa by'ingenzi uyu mwami Kigeli wa kabiri Nyamweshera yakoze. Murakoze cyane. Ubushize twari twavuze ibikorwa by'ingenzi magambo arambuye bya Kigeli wa kabiri Nyamweshera, kandi twabonye ko ari umwami waguye igihugu ku buryo bushimishije ku buryo bugaragara, ndetse n'ikibigaragaza yambaye umudende, bamwambitse umudende. Umudende rero ni imwe mu mpeta baha intwari z'igihugu. Icyo gihe batangaga habagaho umudende, hakabaho impotore, hakabaho gucana uruti, ariko we yabonye umudende bigaragaza ko yari yafashe ibihugu birindwi, ni ukuvuga ko yari yatsinze abami barindwi ndetse yanabishe. Ariko si umwami wabikoze, ni ingabo ze bamwambika kuko byabaye ku ngoma ye, kuko yafashe ibihugu byinshi, ibihugu birenga birindwi. Twarabibonye ko binaringa, kuko niwe waguye igihugu ku buryo bushimishije, akagera hariya muri Congo agafata ishyamba ryose ryihiciye Amasisi na Rucuru. Ntabwo hari hatuye hariya hose ryari ishyamba gusa, ni ukuvuga ko we yahageze agasanga ari ishyamba ryose, akabyita ishyamba ry'u Rwanda. Kuko niwe waribonye bwa mbere, niwe warihizemo bwa mbere, ajya marahiga n'ingabo ze. Byitwa rero yuko icyo gihugu cy'ishyamba cyose cyari icye. Nubwo ko Congo mu by'ukuri nka igice kinini cy'amajyaruguru cyose cyari icye, kugeza aho yahura n'abandi batuye hirya naryo cyariyo cyane. Ariko hari nasomye ko ngo bageze kuri iryo shyamba bagakeka ko iriho ngo ni isi ishobora kuba ariho igarukira. Bo babonye ko ubwo ngubwo isi ituwe, isi ituwe n'abantu, ari aho ngaho igarukira. Ahubwo inyuma yaho, inyuma y'iryo shyamba hashobora kuba hateye inkingi igera ku ijuru ifatanye n'isi, ku buryo bo bumvaga mu by'ukuri barangije isi, bahafashe hose. Ariko niyo mpamvu Kigeli Nyamweshera atabananya ku Rwanda n'ibihugu by'iburasirazuba bifite abantu bimurwanya buri gihe bikamwicira ingabo. Akibanda rero ko ariya ku mashyamba yumvaga ari igihugu cyagutse kandi ashobora kwagurira y'u Rwanda. Twibuke ko yari yagarukiye ku kiyaga Rwicanzige, kiriya kiyaga cya ruguru kiri hagati y'Uganda na Congo, cyari gifatanye n'igihugu cy'Ubunyoro. Kiriya gihugu cyose yaragikikije, abahinza bose, abami bose bakikije arabafata bakajya babyinjiriza mu gihugu cy'u Rwanda. Dukomeje no kureba twibukiranya amateka y'uyu nguyu Kigeli Nyamweshera, ngo ni nawe watumye Bwana Cyangugu kongera kugaruka mu Rwanda kugeza niwe mwami. Ni nawe twibuka yuko Kigeli wa kabiri Nyamweshera niwe washoboye kugarura icyo gihugu kumbere cyari cyarafashwe n'Abagesera. Ubwo rero byatumye igihugu cy'Ikigali, agace k'Ikigali, twibuke ko kera kuvuga igihugu iyo umuntu yabaga afite akarere akubita district karere, aka kavuga ko ari umwami cyabaga ari igihugu. Ubu ngubu twumva bidashoboka, ariko kera yumvaga ari igihugu kuko yabaga agitwara. Ariko icyo Kigali na Nyamweru byari bifitwe ubundi n'abakono bakomoka kuri Nkima, bari baragihawe n'umwami wa mbere Kirima wa mbere Rugwe, niwe wari wakibahaye akikubira amasezerano bari bagiranye yo kumufasha kurongora Nyanguge nyina ba Kigeli wa mbere mu Kobanya. Kuva icyo gihe rero barakigumanye, ariko baza kwamburwa Kigali, basigara na Nyamweru bamburwa Kigali, bayamburwa n'Abanyagisaka. Ni ukuvuga ko icyo gihe Abanyagisaka niba bafashe kiriya gihugu, bagifata ku ngoma ya Mibambwe wa mbere Sekarongoro, igihe yari yaratewe n'Abanyoro.
nuva ko bikinze inyuma barundi babaga kwikinga mu kiza bikinze inyuma bafasha kubera ko umwami we yari yarabangamiwe n'intambara rwana bo nabo bigira inyuma bisahurira icyo gihugu baragifata ntibafashe gusa Kigali bafashe na Rwanda rwa Gasabo bafashe no n'ubuganza bafashe igice kinini cyane cyari cy'u Rwanda barakigumana cyagaruwe na Kigeri Nyamuheshera kiri wa kabiri Nyamuheshera amaze kufasha umwami wabo witwaga Kimenyi wa kabiri Shumbusho Kimenyi wa kabiri wa Shumbusho ni Kimenyi wa gatatu Kimenyi wa gatatu wahashya yari yatewe n'abanyendorwa kuko bamuteye rero ibikibazo kuko bamurushaga imbaraga igihugu baragifata barakimwambura noneho Kimenyi umwami wo mu Gisaka ahungira mu Rwanda ajya gusaba ubutabazi aratabaza kwa Kigeri wa kabiri Nyamuheshera Kigeri Nyamuheshera amwemerera kumufasha kwirukana abanyendorwa mu gihugu cye ariko nta kimusubiza cyose agasigarana Kigali tuzwa Kigali cyarawukeneyeho tuzi ko hari iriba ryitwaga Rwezagoro iryo riba ryari mu amazi bakoresha mu gihe cy'inzira y'ishora kuko mbere boherezaga abantu bajya kwiba mu ijoro ayo mazi bakayazana bakayakoresha mu mihango yabo y'inzira y'ishora ariko bakabikora ari bayibye ubwo rero yashagara noneho ko bazajya bakora iyo mihango neza bariyo nta kibazo bafite amazi akwiye bafite iriba yari amariba yo mu Muhima yabaga mu Muhima wa Kigali icyo gihe byatumye amaze gutsinda abanyendorwa abirukana mu Gisaka bari bafashe igihugu cyose abanyendorwa bari baragifashe bigashya wa mbere birukanye abakimenye birukana uwo Kimenyi bafata igihugu baragifata bacyomeka kuri ku ndorwa abashambo ndetse n'umugabe kazi bari bamwishe kuko bafashe mateka kundi yarashoboye guhunga hahunze gusa Kimenyi ahunga wenyine ariko nyina umugabe kazi bari bamaze kumwica ubwo rero Kigeri afata igihugu cyose yirukana abanyendorwa ariko ntibakurikirana barekera igihugu cyabo nabo bambuka Muhazi bagenda hariya za Gahini barazamuka bagumana igihugu cyabo ariko igihugu tujye tumenya ko imipaka y'icyo gihe ntabwo wavuga neza aho byakatiraga turagereranya tukavuga duti tuzi ko bagarukiraga kuri Muhazi ariko Muhazi urumva tuzi yuko ari mu karere ka Kayonza gati ya karere iyo ka Kayonza banduka ujya gahini harakantu ka Kanogo aho ngaho niho tutifuriza kariho bagarukiraga ariko ubwo bashobora kuba baragiraga no muri Narukara tuba tuvuga gusa mu mateka kuko tutazi neza imipaka yahoraga ihindagurika buri gihe mukanya gato yahindagurika gahindi twara gasozi batwara na gasozi nkuko n'ubuhajya ibibazo hagati y'imipaka ubwo rero babashubije ndorwa yabo ariko batwara igisaka gisubiza Kimenyi agishubije uwo Kimenyi ubwo byatumye uwo Kimenyi abinshutiye kuko yari nk'umwana we yari umwana amuha igihugu ariko agumana Kigali kandi Kigali yari ayikeneye kubera iyo mihango ye y'ubwiru nta kindi yari akeneye yari afite ikindi gihugu kinini cyane uretse ko nihane hari kugifata ntabwo byari gukunda ko kugira ngo ufate igihugu hagomba kuba habaye umutabazi w'umucengeri hagomba kuba habaye indagu z'ibyemeza icyo bita imana zikera imana zikera ni ukuvuga ko baba batanze indagu bagaraguza ikimasa bakaraguza urugimbu inkoko ibintu byose n'ibyo byakwera bakaba ku gihugu bashobora kugifata bakajyana n'umutengezi w'umutabazi uwo mucengeri akaba ari we umena amaraso muri iki gihugu noneho bakarwana kuri bashobora kukemeka ku cyaha ubwo rero iyo mihango yose ntiyari yabaye ntago bagomba kubikora ntago bakoraga ibintu bahubutse kuko tumenye ko abantu ba kera kugira ngo bafate igihugu byagombaga imihango ikomeye kandi kufata igihugu by'umuheto ntago babyemeraga kuko kugira ngo igihugu gifate wabanzaga umuheto noneho rero noneho ukagifata ku buryo bw'imihango abaturage bakemera ko umwami ari uwabo bakamwiyumvamo ko ari uwabo ntabwo byabaga ari
byo gufata naho ubundi baragendaga bakanyaga inka amatungo bagasubira iwabo ariko bagombaga kugifata hagombaga habari yindi mihango myinshi cyane bitaga imitsindo imitsindo rikaba ibintu byo kwigisha abaturage kubereka yuko umwami afite akamaro ndetse akagira ikintu atanga abaturage twibuke ko rwogera naho taramugira zabibona igihe bafataga kiriya gihugu cyo mu Gisaka nta nka zari zihari bari bazinyaze izindi bazitwaye bayize iki ariko amaze kucyemeza kibaye igihugu cye yohereje abantu bajya gushaka ahantu bafata inka mu Mutarama ndorwa muri Uganda ahantu hose bazana inka bazizanye bazibora bazijyana mu Gisaka kongera koroza abaturage babo koroza ingabo zabo koroza ibintu byose izo nka ziba zitanzwe n'umwami ku buryo no mwigabana abanyagisaka cyane cyane bari abitaga barasa bigeze gushaka ko bagabana nabashebuje baraga ati ntabo twagabana ko twebwe inka ntabo twazihawe namwe inka twazihawe n'umwami kandi bagiye kuburana ko rudahiga baratsinda kuko inka rero zari zaraguye ubwami zokoroza abanyagisaka ubwo byikwa ni bwa bwenge bw'imitsindo byo kwereka abanyagisaka ku mwami wabo bafitiye akamaro nawe bafashe uyumuheto ariko abahasigaye noneho kubafata kubemeza yuko ari umwami wabo koko umuntu bahaye inka rero akaboroza akabacanira byari birangiye yari yabaye umwami wabo kuko yari abafitiye akamaro bakabona ko ari umwami we noneho bakamwemera naho byaturutse rero yuko kera batafataga igihugu by'umuheto gusa ha umuheto ntabwo abaguhagije hagombagaho n'imihango ijyanye n'imitsindo yo kwemeza abanyagihugu yuko umwami abafitiye akamaro tugikomeza rero kureba ni na bimwe mu bikorwa Kigeli Nyamuheshera yakoze yigaruriye ibihugu bitandukanye yagura u Rwanda ariko rero no ku ngoma y'ingo umugabekazi yaje kwiyahura nabyo twabivuze nicyo cyonyine cyagabanije ubuhangange bwe yego abantu babona ko kitabugabanije kuko bavuga ngo umugabekazi ariko ku mwami umugabekazi aba ari umwami abayimitswe nawe kubona rero ku ngoma ye umwami umugabekazi akora ikosa rijyanye n'ibintu babujije bishobora guteza icyago u Rwanda agatwarinda kandi adafite umugabo cyari cyago gikomeye cyane twibuke ko muri icyo gihe n'umukobwa yatwaraga inda y'indaro baramuruhaga si ukuvuga ko bari bamwanze ahubwo bari bazi yuko ari icyago mu gihugu gishobora kutera n'icyorezo ndetse bavuga ko iyo abakobwa benshi batwaraga inda z'indaro hateraga inzara imvura yaraburaga ntigaruke mu gihugu kikaba nk'aho ari igihano Imana iboherereje kubera ko habaye iryo shyano ry'indazindaro ku mugabekazi rero byari ibindi bikomeye cyane ageze kuba ari umugabekazi yari imitswe ari umuntu ukomeye userukira abaturage imbere y'Imana noneho akutanga urugero rwiza agatanga urugero rubi ibintu bibujijwe mu bwiru noneho agatwara inda y'indaro ndasana ko si inda y'indaro ni inda yatwaye inda itari y'umugabo we ku mugabo we yitabye Imana ariko nabyo byari muri byafatwa nk'aho inda y'indaro ariko cyane cyane icyo kiyago cyari gikomeye kuko yari n'umugabekazi bivuga rero ko byashobora kuzanira icyorezo gikomeye cyane igihugu ubwo bagize imihango myinshi yo gusenga n'ato bagusenga bo tubyita gusenga ariko bo icyo gihe yari imihango y'ubwiru twabwo yari n'inzira y'ishora hari inzira ya rukungugu hari inzira y'igiturasi yo kwa rugu kwibuka umwami wabo Ndahiro Cyamatare wari warishwe na Nsibura ibyo ubwo kwibuka bagaba basaba Imana itazongera kuko umwami yabaga ari umuntu uri hagati y'abaturage n'Imana uwo muhango rero wabagogamije gusaba ubwororoke abakurambere Imana y'u Rwanda ibyo byose byari nk'isengesho rikomeye cyane muri uwo muhango bakoraga Ncendere rero umugabekazi Nyirakigeri wa kabiri Ncenderi yakoze ikosa rikomeye cyane tubona ko ryari rikomeye mu bwiru naho ubu ngubu nyine
umugore w'umupfakazi afite uburenganzira bwo kongera kubyara byo kongera gushaka ariko icyo gihe umugabekazi byaribujwe kuri wenyine niyo nyine utashobora kubikora abandi bagore bashoboraga kubyara bapfakazi ntiyaribujwe ariko umugabekazi yaribujijwe wenyine gukora iryo kosa bivuze rero ko we byagabanije ubuhangange bw'ingoma ye kuko ni ikosa rikomeye mu mihango ntabwo babihishe barabivuze kugira ngo utazongera ariko byabaye ikosa rikomeye cyane uyu mwami Kigeli Nyamuheshera yaje no gutanga bavuga ko ngo atahise atabarizwa ku kanya kubera ngo aho abami bafite iryo zina rya Kigeli ngo batabarizwe kangwa hari afitwe n'ikindi gihugu nabyo wabitubwiye nibyo koko Kigeli wa kabiri Nyamuheshera ubundi irimbi ry'abami ubundi tuvuga amarimbi y'abami aho yabaga hari Rutare abamagenewe Kigeli na Mibambwe habayeho Kayenzi irimbi rigenewe abami ba Yuhi habagaho irimbi na ryo mutangampundu ry'ibigeni abami abami bagize impanuka nk'aba ngabo babishwe abo biyahuye abo bagize iki n'abagabe kazi bakagiye gutanga mpundu habagaho irami rigene abami bambwe bajyaga hariya iforongo Remera y'abaforongo niyo Mibambwe wa mbere bamutabarije ni ukuvuga urebye ayo ma iyo misezero yose y'abami twayibarira mu karere ka Rulindo na ka Gicumbi urumva biri mu karere ka Rulindo na karere ka Gicumbi uretse umusezero umwe wa Gihanga uri muri Rukoma mu karere ka Kamonyi Rukoma mu karere ka Kamonyi Rukoma ka Kamonyi niwe wonyine uri muri ako karere ariko yindi nutwishakira haba aho ngaho Kayenzi haba Rutare haba Gutangampundu haba Remera y'abaforongo byose biri muri ko turere ka Rulindo na Gicumbi n'ibyumba na Kigali ni ukuvuga rero ko Kigeli we igihe yari amaze gutanga Rutare yari ifitwe n'abashambo hari mu gihugu cy'abashambo ubwo nawe byabaye ngombwa yuko bamutabariza handi muri byumba ariko byageze ku mwami witwaga Cyirima wa kabiri Rujugira Nyirango niho bashoboye kugaruza Rutare bajyaho hantu kugira ngo ni mu biyoga haya muri byumba bafata ryavu ryari rihari ry'umugogo w'umwami wa Kigeli wa kabiri Nyamuheshera noneho baryimurira i Rutare aho abami bose bagombaga kubatabariza ba Kigeli ibyo rero byakozwe kuri tuzayibona kuri Cyirima wa kabiri Rujugira niyo wabikoresheje kuko mbere wagerageje kugaruza ako gace akambuye abashambo ku ngoma ye naho mbere ntibashobora hari abami bari bagiye bahari ba Kigeli wa mbere uriya Kigeli wa mbere Mukobanya ariko ryaririmbi riri mu bwatsi bw'abashambo ntibashobora rero kujya kwakira undi mwami mu gihe icyo gihugu gifitwe n'abashambo naho n'aba bari abanyiginya ariko hari iyindi ngoma bahita bafite ingoma yitwaga Murorwa itari Karinga bafite ubwami bwabo bw'icyo gihe uretse ubu ngubu nyine ko naho habaye u Rwanda ariko icyo gihe bari bafite igihugu cyabo Rutare na Yirima icyagarutse rero kuri iki gihe kiri mu wa kabiri Rujugira yaje gusimburwa na Mibambwe wa kabiri Sekarongoro Gisanura ariko ngo batubwira wenda n'uburyo u Rwanda rwari rumeze ku itanga rya Kigeli ndetse no kwiyimikwa rya Mibambwe bya u Rwanda rwari Mibambwe umva we ni nk'umwami rwose wamiriwe neza cyane kuko yimye igihugu cye gitinyitse ibihugu bikikije byose bigitinya ibyari bisigaye bikikije urebye byari bihese byari Ubugesera Burundi Igisaka
na Ndorwa ariko hari iburengerazuba hose uretse ubunyabungo ibindi byose yari yarabifashe kugenda hose za Kongo za hose yarafite igihugu cyose cyari cye hose yari yararangije afite igihugu kiruta n'icyo dufite ubu ngubu ku Rwanda rwo dufite ntabwo nti dufite rucuru nti dufite masese nti dufite ikiraga cyarwica nzige nti dufite ubuhunde dufite agace gato cyane urigeje igihugu cya uretse ko hari utundi babongiyeho twagisaga gisaka cye ese gisaka wumva cyari igihugu kingana iki igisaka aho bamaze kucyamburira ubuganza bishubije ubuganza na Kigali bakisubiza Rwanda rwa Gasabo bwari busigaranye kari akarere ka Ngoma na karere ka Kirehe n'uturere tubiri urumva ibindi bice byose byari byaramaze kugarurwa gufatwa na ariko kuri Ngoma ibyo bizatuzabona ko bizaba byafashwe kuri kugiye cyakirima kabiri rurugira cyake cyegere ndabarasa na kirima rurugira niho bafashe ibyo bice byose bya bijyanye na Buganza ariko mbere naho washyiramo Buganza yabagafite agace gato kari aka akarere ka Kirehe akarere ka Ngoma yenda na karere ka Rwamagana na Kayonza mutwe tuntu yarafite uturere tune tikaba igihugu urumva niko igihugu kinini igisaka bagize cyabayeho ariko mbere nyuma agapande bagumanye bamanye igihe kinini ni Kirehe na Ngoma gusa byumvikane rero ko Kigeri Nyamuheshe yari afite igihugu kinini cyane kiruta icyo dufite ubu cy'u Rwanda ariko kijya kigana mu burengerazuba Mibambwe rero uyu mwami yitwaga mbere yitwaga nawe Mutabazi ariko tuzi yuko iyo abami bavuga y'abacurabwenge bavuga amazina y'abami ntabwo bavuga imibare kuko tuvuga Mibambwe wa mbere Mibambwe wa kabiri iyo ntabwo bati Mibambwe basanze rero hariho Mibambwe uzitiranwa na Mibambwe wa mbere Mutabazi bamuhishakira irindi zina ryitwaga Gisanura Gisanura ni ukubera yuko we yari yarafashwe neza cyane yari yarabayeho ku Ngoma ya se ikomeye noneho Gisanura ni nko kuvuga umuntu watese wafashwe neza ubwo nuvuga rwose ko bahoraga bamusokoza ibisage bamwambata yabayeho neza mu by'ukuri ntabwo yahangayitse ariko naho tuva ngo ntihangayitse tujye tumenya ko burya hari abantu bibwira ko abana b'umwami batahangayikaga hari umuntu wigeze kumbwira ejo bundi yanyandikiye kuri email ambaza abagore ba Mutara wa mbere ngira ngo Semugeshi abagore be n'abana be yibagiwe yuko ibyo bintu kera iyo umwami yimaga abana be yagiraga abagore benshi akagira n'abana benshi ariko kugeza nko kuri Mutara wa mbere tuzi umwana witwa Nzuki abaganzu bose bakomokaho umuryango w'abaganzu bakomoka kuri Nzuki kaba ari umwuzukuru wa Ruganzu Ndoli urumva rero abandi bana be bazimiriye heko batazwe ntabwo uko abantu iyo umugabe kazi yimanaga n'umuhungu yabaga afite bake babe nabo babaga barabaye abagore b'umwami abo bagore b'umwami babaga ari bake babe abaga umugabe kazi afite ububasha urumva ukuntu yabafataga nabi cyane ndetse abenshi baranabicaga pe yarabakendeshaga kabira nabi kugira ngo umuhungu we agire imbaraga kuko abashobora kurwanya umwami n'abana b'umwami gusa abashaka kumurwanya umugabekazi n'abana b'umwami gusa rubanda ntago babaga bashobora kubikora numva abo bantu rero bashobora kumurwanya babaga bafite ibibazo tuzabona ukajya kubona ukabona umwami afite umwana umwe abandi bana ukababa uretse kuri izi Ngoma za vuba abandi barakenaga ntihongere no kubamenya umwami wagize abana benshi bamenyekanye ni Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri kuko abana be uziko babaye benshi barwanije na Ndahiro cya Matare bakamwica hagasigara
abitwa bamara byinshi byamara abanyabyinshi baracyariho bari n'abanyabyinshi bamukomotseho nibo bazuyegize abana benshi ariko yagize abana benshi bakamenyekana nabo bateye intambara iyo yagize abana benshi rero batamurwanije umwami ugiye hagira ibibazo ntabwo abami ba mbere abana babo bamenyekanye umwami wundi wagize abana benshi akamenyekana n'indobandahiro ndobandahiro yagize abana b'abahungu bafite 10 bafite imiryango bakomokaho nyinshi cyane tuvuge ntabwo bavanga barangiza ariko nk'abaturagara bakomoka kuri muturagara abakobwa bakomoka kuri mukobwa abene mugunga bakomoka kuri mugunga abene biharage bakomoka kuri biharage abene neza bakomoka kuri neza wa ndoba nyine abene nyamuhanzi bakomoka kuri nyamuhanzi urumva abene hari no bitwa n'ibitoga abene biharage bakomoka kuri biharage urumva yarafite iyo yagize abana benshi cyane abavandimwe bebe abana benshi cyane bagize umuvandimwe umwe bitwa Gasamembe sewa sekuru wa Rugazukimba ari wese wa Soro wa mbere Samukondo urumva ni we wenyine wagize abana babayeho bakagira ibi bihangange bifite n'imiryango ikomeye muri iki gihugu abandi bana tuzi n'abana ba Ndahiro wa kabiri cya Matare tuzi ko hari aba Kigunga ukomokaho n'abagunga tujye tumenye ko hariho abagunga n'abene mugunga ariko bose bumva na babita bene mugunga cyangwa abagunga uwo Kigunga niyo mpamvu inzu hari igihe inzu dushanga inzu abantu basangiye inzu ariko badafite umukurambere umwe naba n'abariya abagunga n'abene mugunga bakomoka kuri mugunga abandi bakomoka kuri Kigunga ariko bose n'abanyiginye ni inzu z'abanyiginye ariko hari inzu zishobora kuba zifite umukurambere ufite izina rimwe nko kuvuga barenzi nyamara badahuje n'ubwoko gakondo nk'abarenzi hari abakomoka kuri abarenzi bari murenzi w'umwene w'umunyiginya kugira ngo n'umwene Gitori hakabaho n'abarenzi bakomoka kuri murenzi w'umuziga kandi bose bakitwa barenzi izo ni inzu rero ariko ibo baba abazi bwo kubwabo gakondo ko araba zigaba abandi baba bazi ko arabanyiginya urumva rero hari ha barenzi abanyiginya hakabaho n'abarenzi babazigaba bose bakomoka kuri murenzi ariko atari murenzi umwe ba murenzi babiri kuko abantu baritiranwa bakomoka kandi bakomoka mu moko abiri atandukanye inzu rero dushobora guhuba tubashobora kugira inzu zivugitse cyo kimwe ariko zitandukanye zifite inkomoko zitandukanye ni nabyo bituma abantu benshi bakwiye kujya bafata bo ku gakondo kurusha inzu kuko inzu usanga zifite amazina se uko abantu bitiranwa birumvikana iyo umuntu ageze abana benshi agira ubu gakondo tugarutse rero kuri Mibambwe ariko yarugiye kubaza ngiye kukubaza umugabekazi wa Mibambwe yitwa Gagote urumva iyo bavuze Mibambwe wa kabiri gisandura umugabekazi nawe bamwita Nyiramibambwe numvise yuko ngo amazina nimba ari Kigeri ubwo ni Nyirakigeri na mugabekazi Nyirakigeri wa kabiri Nyiramibira Yuhi bagenda biti bafite ayo mazina ariko bagira amazina yabo ya y'ubututsi cyangwa y'ababyeyi babo ariko ayo ngaho ntagira agaciro cyane bafata ayo ngaho izina ry'ubwami yamaze kumwami biba birangiye noneho rero reka tugarutse kuri Mibambwe twavuze ko ari umwami wabaye umwana wabayeho neza utagisanura kugira ngo bamutandukanye na Mibambwe wa mbere Mutabazi noneho abacurabwenge iyo bavuga amazina y'ibwami y'abami bagenda baririmba n'amazina y'abagabekazi bakagenda bavuga ayo mazina nta mibare bagiraga bakamenya ko nibavuze Mibambwe gisanura atari Mibambwe Mutabazi hari umwe wa Sekarongoro Mutabazi na Mibambwe Sekarongoro Gisanura bikaba batandukanye mu bushurabwenge bikaborohera uyu mwami rero kubera ko yabayeho neza yarezwe neza yari n'umunyampuhwe cyane nicyo kimuranga turaza kureba ikintu kimuranga uyu mwana yakunzwe akararwa n'ababyeyi neza bakamukunda iyo akuze n'abagira impuhwe iyo batamugiriye impuhwe nawe ntazagira uyu mwami rero yarezwe neza yabayeho neza akiri umwana niyo mpamvu nawe yaranzwe
nimuye cyane turaza kwibona bamwitaga rugabisha birenge rugabisha birenge si ukuvuga ko yagabaga kurusha abandi bantu si ukuvuga ko ari we wagabaga inka nyinshi kurusha abandi bami cyangwa imisozi ahubwo turaza kubona ko habaye ikibazo mu Rwanda ikibazo nako ikibazo cyahoragaho cyabaga inzara buri gihe inzara rero mu Rwanda datsubaga icy'Amerika ziteraga ryari izuba izuba igacana nk'umusaruro umwe w'amasaka ubuze byaga birangiye ko bagiraga imbuto nkeya amasaka n'uburo noneho ariko byinyeho bamaze no kubona ibishyimbo byibura ubu ngubu hanyuma ubwo n'ubu ngubu iyo bibaye uruzi nta masoko bagiraga nk'uko tuyafite ikindi cya kabiri cyateraga inzara iyo umwami yatangaga bamaraga amezi ane nta wukora isuka nta wuhinga bari mu cyunamo birabuye bira tekereza niba umwami atanze nko mu kwezi kwa mbere ahantu bakazageza mu kwezi kwa kane batarafata isuka urumva inzara yabaga ari ikibazo gikomeye cyane nta masaka aretse ko bashoboraga yenda guhingisha akantu kitwa inkozo kari agati ntabwo bahingishaga isuka bahingishaga inkozo kari agati kagondoye ako rero bumva ntikahinga karugu yenda karugu kwega ibyatsi kugira gute ariko ntibafataga isuka ngo bahinge nta n'imfizi yasubiraga mu nka ngo ibyare ibintu byose byarahagararaga abagabo ntibongera kurara n'abagore ngo umwana wavuka icyo gihe cyaba ari ishyano umwami babaga bose bari mu cyunamo amezi ane twibuke ko umwami bamujyanaga mu karere ka bakamwosa mu karere ka Kakenge ku gihe yari shefuri ya Bumbogo ahaya rero bahita ijoma nyine rero wacyaga muri umugogo umwami yagiraga amazina ye umurambo ni w'abaturage basanzwe umwami babita umugogo noneho uwo mugogo kwamara amezi ane woswa woswa ni ukuvuga ko kugira ngo utabora utononekara ubukabosa n'ibindi mihango bakoraga byinshi bakoraga tutazi ubu ngubu bari afite ibyatsi imiti bakoresha kugira ngo ataza kubora ataza kugira ikibazo nk'uko ngubu bijya bibiyo tutajyanye muri chambre froide tugomba kujyana mu bitaro kugira ngo bamushyire ahantu hakonje naho ubundi yadutera ikibazo wahita byaba ngombwa ko tumushyingura ako kanya urumva rero bamaraga amezi ane cyari igihe kinini cyane badahinga bahingisha iyo nkozo gusa inkozo nta kigenda urumva bigatuma rero hataba inzara nyinshi n'izuba icyo gihe rero inzara yarateye ubwo kuri uyu mwami ishobora kuba yaranatewe nyine nawe baragiye barameze amezi ane nyuma yenda hakurikiraho nk'izuba n'ibindi tuvuge niba umwami atanze mu kwezi kwa cyenda ntibahinge bya bishyimbo babonye ntibagira ikindi bahinga noneho byageze mu kwezi kwa mbere igihe batangiye mu kwezi kwa kane igihe batangira nko guhinga izuba rikaza icyo gihe bavaga mutarama gashyantariye ku kwezi kwa mbere kugira ngo abanyarwanda babyumve bumve neza ariko ubundi icyo gihe ntabwo bavuga kwa mbere bavugaga mutarama bakavuga gashyantare bakabiwerurwe amezi y'ikinyarwanda mata iyo bavuze mata rero kikumva ko mu kwezi kwa kane hari imvura nyinshi nka zifite amata menshi rero niba habaye ku kwezi amezi ane yose kwa mbere y'izuba rikava ubwo buyaga birangiye inzara yateraga noneho uyu mwami rero rugabisha birenge mibambwe sekarongoro gisanura tujye dushyiraho gisanura kugira ngo tutamwitiranye na mutabazi uyu gisanura aza rero guhamagara abatware bose ati abantu ntibazongere kwicwa n'inzara kugira ngo baticwa n'inzara rero kubera ko inka zo zari ziriho ntabwo habaga baragombaga guhinga bo twibuke ko guhinga byatera kuragira inka byo ntibyari bibujijwe noneho buri mutware buri mutunzi ufite inka bakajya bamuca ibicu bagomba kugemura ibwami byo kuzaha abantu
batafite ibyo kurya bakabaha amata mu gitondo ndetse na no kuna saa sita na nimugoro ko sahe uvuga ko bavaye ndagasusuruko bakavuga ku manywa bakapfa nimugoroba ariko byaba gatatu ku munsi bakaba abantu bose baraho ba tagira icyo barya bashonje bakajyaho bakaba bose bakajyaba bakabaha amata cyane cyane hagendaga abana n'abagore umva abagabo ntago bagendaga cyane bajya kureba uko bashakashakisha bakajya guhaha bakajya gukora akazi keshi ariko byibura niba agiye gushakisha icyatumwe umugore n'abana akabazi yuko igihe abana baraho ngaho ibwami ntibahabwa amata mu gitondo atarinjira azi ko intanzara izabica ahazaba azabona icyabagemurira igihe ke cyose azasanga bakiriho ibyo rero byatumye bamwita rugabisha birenge kubera uwo mutima mwiza yagize wo gufasha abantu uyu mwami ariko yakundaga naho twabonye nyine kubera abashonje yabaga amafunguro ariko yakundaga n'ubutabera yangaga karenganyo twavuze ko yarezwe neza yabayeho neza nduva rero ko yumvaga ibintu byose bigomba kugenda neza ku bantu bose akanga karenganyo akanga kurengana agaca imanza iyo bavanguru badarwaciriye matakara ni mu karere ka Ruhango hariya muri Ruhango Kigoma ngira ngo Kigoma ndetse muri Ruhango ngomba kuba ari muri Ruhango matakara rero niho hari hafi nyine ya Kigoma niho umwami yari atuye ntibambwe gisandura imanza zose zananiye bakazizaniwe akaba ariwe uzica kuvuga ko abantu bazaga bakazana bagatanga abagabo bakavuga mwakaburana bagatanga abagabo nk'uko bigenda n'ubu ngubu ariko uyu mwami yarazwiye cyane ibyo ntabwo yabifata gaciro byonyine yoherezaga abantu bita ubutubita abatasi nakunda urihege bayitaga abatasi bagenda aho ngaho habereye ibibazo kujya kubaza neza ibyo bintu uko biri igihe abandi bari ibwami wakaba yohereje abantu baciye ku ruhande bakajya kubaza mu baturage uko byabaye cyabiteye uko byagenze nko imvo n'imvano y'ibyo bintu abatasi bakagenda akohereza babiri bakaza bucyakohereza batatu ari uko kugeza igihe azabona abantu benshi amubwira ukuri urumva hariho ababeshyaga ariho n'abavugisha ukuri hari abagendaga nyine bagahabwa inka za ruswa ariko amaherezo akazamenya ukuri iyo rwabaga urubanza rwaciriye mataka hariya rwaciwe n'uyu mwami rwabaga byanze bikunze ari ubutabera nyabwo kuko yabaga yabwitorwe niwe rero wazanye bwa mbere icyo kintu cy'ubutasi cyo kujya niwe wakizanye bwa mbere mu Rwanda ubu birakorwa ubutasi buraba ariko bashobora kuba batanabikora cyane yenda birakorwa kubera ko hariho polisi babanza kugira dosiye n'iki ubwo za nkete zirabita nkete zirakorwa ariko icyo gihe zikorwa bizi izo nkete zikorwa abantu babizi kera byacaga nta n'ubizi we yabikoraga nta muntu ubizi nta umuntu wabaga ubizi nta n'uwari uzi ko binabaho ubwo nawe niba gushaka kubigereranya na investigation zikorwa ubu ngubu n'ubu barazikora rwihishwa baca inyuma ariko abantu bazi ko za keti zikorwa barabiteganya ariko iyo gihe nta n'uwari uzi ko binabaho niwe wabyadukanye bwa mbere abatasi bakagenda bagatata bakabaza twibuke ko n'umwami yashobora gutembera hari umwami wajya kubikora twaga rwogera gogera niko taramugeraho yarasohokaga agatembera akabaza abaturage yigendeye wenyine umwami yatemberaga wenyine ntabwo kera nta mwami yabaga ufite ubwoba ko ari umwica nk'ubu ngubu ubu sinzi ko hari umutegetsi washobora gutembera wenyine mu nzira nta wumuzi nimugoroba yatemberaga wenyine akagenda akajya nko mu rugo rw'umuntu akaraba nko mu baturage akabaramutsa ntibabaga bamuza benshi yabaga yiyambariye abaturage nyine atariko mujya mwumva umwami wa Nyamezi ati kandi niwe ubivuga nyine ati twumva ko ari umwami mwiza w'impuhwe ariko rero ni inganzwa nyine yaramugaje amwicana abantu
niwe agahita bimenye nyina utuzi ko nyina yitwaga Nyiramongi Nyiramongi akaba ari umugabe kazi narabutu uburenganzira bwo gutanga abantu akabica badashaka yaramaze abantu rero umuhungu we ntacyo bavugaga rwogira akabimfura ntakiriho uwakoraho agakunda abantu ariko nyina agahora yica abantu umugabe kazi ugurumba byatumaga rera abanyarwanda inkuru igenda bati umugabe kazi niwe amaze abantu ariko umwami ntacyo akora bakamenye umwami batanamuzi kuko yagendaga bamuhetse buri gihe bamubona mu ngobyi niba rero arambagira igihugu cye nuko tuvuga ngo yagendaga arambagira igihugu cye ubundi bwo mu kinyarwanda cyacu cy'ubu ngubu turaburijwe kuvuga ibintu nk'ibi tuvuga ko yarambagiraga igihugu cye akagenda bamuhetse noneho iyo babaga rero ari mu ngobyi ntabwo bamubonaga neza ariko yatemeraga n'amaguru baramwitegerezaga abamuzi abatamuzi ntibamumenye niho rero yagendaga akabaza ati nimumbwire neza uko umwami ameze ati umwami ni mwiza rwose ni imfura baramuvuga neza ariko nyina yamaze abantu agasubira imuhira yati ariko umubyeyi wanjye ko amaze abantu ni ukubera iki ati ibyo ngibyo yabikuye he ati nyamara Rwanda barabivuga ati biravuga ahantu hose ati kandi koko n'ubungubu biragaragara ejo watanze kanaka no hari n'igihe yaje ngo asanga ahura n'umugabo ati urajya hehe ati ntubibona se ati ahubwo subira ati genda ubwire umugabe kazi nyoko umugabana abaturage abanyarwanda rubanda urwe arwica urwawe urubeshe ati mwo nta ngirije ati ngwino kujyane nawe nkubeshejeho ubu ngubu yararokotse ntawe ubizi ndashobora kuba yararokotse igihe gito ariko umugabe kazi ubwera ntiyabuze uko yongera akanyura inyuma akamuhitisha ibyo aribyo byose rwongera yari umwari ni uko twatandukiriye reka tugaruke kuri Rugabisha Birenge uyu nguyu rero hari n'ikindi kintu kivugwa ku ngoma ye ni urutare rwa Kamegere ngo hari ubwo yigeze gutumiza abatware arababwira ngo ni ikihe gihano yazanye akagenda akimubwira watubwira gatoya no kuri nibyo koko nk'uko nyine yakundaga ubutabera yigeze abantu bakoraga amakosa menshi ariko agatinya kubahana cyane habagaho igihano cyo kwica niko cyabagaho ntago bafungaga ubungubu hari amagereza nta byabagaho habagaho kunyaga cyangwa kwica mwami rero kubera ko ari umunyamwuga reka dukomeza gatoya n'akabazo kamaze kongeza aho ngaho ibintu byo gufunga ntago byabagaho iyo bakoraga ikosa ibihano byabagaho ariko kunyaga cyangwa kukwica wagomye kunyaga inka cyari igihano gikomeye nta mafaranga yabagaho ngo utange amafaranga iyo wagiraga ikosa watanga icyo bitaga ikiro bagaca urubanza noneho ugatanga ikiro ntabwo wafungwaga nta gereza zabagaho ugatanga ikiro ugatanga inka imwe ebyiri cyangwa ukajya guhingira umuntu cyangwa ukamukorera akazi ukamuriha cyangwa se niba ari ibwami ukakunyaga cyangwa ukicwa habagaho igihano cyo kwica ntabwo nta magereza yabagaho yabagaho icyo gihe urumva rero we umwami bikamubabaza cyane kunyaga umuntu kwica byo rwose yarabiziraga ariko aza kuvuga ati ariko nashakiye igihano najya mpanisha abantu gikomeye cyane aho yumvaga ko batari buvuge kwica ko yari akizi icyo kwica noneho aho kugira ngo bazane igihano kindi abatware bajyaho uwitwa Kamegere niwe wazanye igiteye ubwoba tumva rero Nyagasani ati yewe uko mbona bajye bafata urutare cyushye barucanira ibiti nimara gutukura uwo muntu bamujugunyeho bamushyire kuri urwo rutare atwo igihano ko kiruta icyo natyaga ntanga icyo gihano cyo kwica nacyo narange ashaka kukireka none uzaga ikiruta iyo ngicyo ubundi ati njyewe ahubwo umuntu witwaga Mikoranya umuntu bajye bamubohera mu nzu aho yicaye noneho bacishe mugana ni ukuvuga igiti cy'umusave bakunyuze hejuru y'inzu bakigondeke noneho bamushumike
bamubohera inyuma amaboko umugozi bamushumike bakate kureba amaboko ye abohe inyuma kumva ni inkokora ababoha inkokora zigahubuka zihuza bagashumika bagahambira aho umugozi umugozi bakawucisha mu gisenge cy'inzu bakongera bakawushyira kuri cya cya wa muganda we umusave bakawugonda nirovye kugira ngo gishobore kuza kurasa noneho bakaza kurekura kikarasa kikazamuka hejuru wa muntu akazamuka aboheye kuri cya wa mugozi akikubita mu gisenge cy'inzu ari imbere ariko aboheye inyuma ku nkokora urumva ukuntu yapfaga nabi agapfira aho ngaho no umwami rero ko yari umunyempuwe areba icyo gihano ibyo bihano bibiri ati mwabantu ati mubagome babaho ati ni mwebwe bagome ati simbo n'abandi bantu igihano nk'icyo ngicyo mugitegereza mute ufata umuntu ukamushyira ku rutare ati ibyo bihano ntawe nabihanisha ati kereka ahari abantu bagome banyuma ku isi ati ariko ndumva ari mwebwe ariko arabihorera ategereza ko bazakora ikosa burya rero icyaha nta ku isi y'umuntu ari umutware ibwami ntabwo waba uri icyaha barakigushake haza kuba igihe rero bati kamegera bati ni umugome sinzi icyaha yakoze cyangwa bamugeretseho rubanda abamushyifitiye ishyari aramuhamagara ati cya gihano nkama turabizi ati kugwara igihano yigeze kuvuga ati mukibukiranye bati ni urutare rwose bakarucanira nibwo rwa rutare rwa kamegera ruba hariya igatagara muraruzi agenda nyine bararucanira arangije baramujugunyaho nibwo bamwitse ko urutare rwa kamegera naho kamegera yaguye ariko gihano niwe wari waki warakizaniye n'amikoranye ngo niko yapfuye nawe icyo gihano we ngo barakimwishije nawe bose bari abatwara abashefu bakomeye abatwara be umwana abo rero bazi ariko nabo bonyine hashiga gihano kuri umwami nyuma hari abandi babihanishije nayihimbaza impaka yaragihanishije abagore babiri abacyabakazi bashyize ku rutare nawe yarabishe kuri ubwo buryo ariko ntituramugeraho icyo ni igihano kibi cyane cyabaye icyo gihe ariko cyahanishijwe abo ngabo nyine bashaka kugishyira ku bandi yari umwami w'umunyampuhwe rero ariko urumva iyo abantu bemeraga kuzana igihano nk'icyo ngicyo nawe nyine yaragi nta kazi kabo ndarwibiyaga rwanda rw'ibirunga gahore abami bose bitwa Mibambwe basigaga abana bitwa Gahindiro abana babitwa Gahindiro Mibambwe wa mbere yagize umwana witwa Gahindiro wakomotsweho nawe bitaga bene Gahindiro uyu Mibambwe gisandura nawe yabyaye umwana witwa Gahindiro ariko abamukomokaho nta bitaga abene Gahindiro bita abakebya abakebya rero bakomoka nyine ku muhungu we witwa Gahindiro kuko na Mibambwe ya mbere yari yaramugize na Mibambwe ukurikira uyu nguyu wa gatatu nawe azagira Gahindiro azaba n'umwami Yuhi Gahindiro tuzabona nyuma abami bose bitwaga Mibambwe bagendaga babyara abana bakabita Gahindiro niwe yagize abana bitwa ba Gahindiro abamukomotseho tuzabona yuko kuri uyu mwami uretse abo bakebya abenshi bazazira intambara hari aho bita ngo mu mukindo wa Makwaza muri urunyinya rwo mu ndara mukindo wa Makwaza urunyinya rwo mu ndara hari abana be bahaguye benshi cyane ariko bazahagwa ku ngoma ikurikira bazira bimaze impaka kubera ko bari bigometse niko nakubwiye nyine ko abana b'umwami babagaho neza ariko bagiraga impfu nyinshi zibategereje benshi barapfaga hasigaraga bakeya kubera nyine barwaniraga ingoma barigomekaga byari ibintu bizwi yuko abana b'umwami akenshi na kenshi baziraga urupfu nk'urwo ngurwo kubera iyo atabaga ari intambara barwanira igihugu ko benshi babaga abacengeri kuba rero umucengeri byabaga ari ibintu bikomeye cyane kuko bakwambaka kakwimika nk'uko bimika
bakwambika ikamba nyine ariko ryanye n'ubucengeri wabaga nawe uri umwami niyo mpamvu babihaga abana babami cyane abaforongo twabonye babaye abacengeri batabaze abacengeri ndetse Ruganzu Bwimba byarabaye Ruganzu wa mbere reba bagatambira abantu benshi babaye abatabazi reba babinama binama bya Yuhi aho bose babaga byagenze nibuza bene gatambira ahubwo na bene binama abanama bakomeza kuri binama niyo baba mucengeri na forongo abo rero bose babambikaga ariko se babuze abo bonyine abona babuze nituvuga abacengeri gusa tuzavuga benshi cyane hari liste y'abana b'umwami baguye ku rugamba ari abacengeri abatabazi b'abacengeri abana b'umwami rero babagaho neza nko kubaranwa n'umwami ariko nabo bagiraga impfu nk'izo ngizo kubera ko babaga mu ntambara abacengeri abandi bagutiraga kubaba bigometse ku mwami uriho noneho bakabica n'izo ntambara zahoragaho umwami Mibambwe Gisanura yaje kandi gutanga yaratanze ndetse atabarizwa kuri Remera y'abaforongo kimwe na Mibambwe wa mbere nyine kuko ireme umusezero wabo wari ugenewe abami ba Mibambwe wari Remera y'abaforongo kandi niho nyine yatabarijwe neza rwose nk'abami bose ba bitwa izina rya Mibambwe yaje gusimburwa rero na Yuhi Mazimpaka wewe wayoboye hagati y'1642 n'1675 ngo yari umwami bavuga ko yari umusazi aye bavuga oya kuba ko ari umusazi yararwaraga yarafite indwara yo mu mutwe ni indwara nk'izindi kuko nta nubwo yari umusazi weruye hari giye yakiraga giye bikamufata hari abantu benshi bagira allergy murabizi bagira allergy ku biryo nuko abantu batabizi indwara ivurwa nuko bwanga bwari butarabaho yararwaye arwara indwara yo mu mutwe ariko nyine icyo gihe ubwo babitaga ibisazi tuzi uko mbere yuko haza ubuganga ubuvuzi indwara zo mu mutwe waragaraga mu mutwe wose bamwitaga umusazi kandi ari indwara ntabwo ari umusazi ahubwo yaragaraga mu mutwe nk'uko bisanzwe kuko hari igihe yanakiraga rwose akaba muzima ariko byamufata nyine akaba umusazi kubera kurwara mu mutwe nk'uko n'ubu ngubu biba ubwo yari afite ikintu kibimutera batashoboraga kumenya yenda kubera ko abaga inzoga nyinshi cyangwa ikiryo yaryaga kikamuhinduka cyangwa indi ndwara itashobora kuvurwa icyo gihe nyamara ubu ngubu bavura abantu barwaye mu mutwe yari afite icyo kibazo rero wenda ndakeka uyu Yuhi tuzareba amateka ye mu kiganiro cyacu gitaha reka ikiganiro cy'uyu munsi tugisongezereza aha ngaha tukatwa turimo kureba umwami Mibambwe wa kabiri se yakarongora kabiri Gisanura nagushimira cyane rero Muzehe Apollinaire kuri aya mateka utugejeje murakoze cyane Red Blue JD